yarambwiye ngo iraje ije mu murima wayo ije mu rutoki ije gukorera rutoki rwayo ari ryo torero ryacu rya Pentecote simbizi ryabaye ikibazo mu rwego rw'isi Imana yarambwiye ngo ADPR ni ryo torero yashimye irishyira ku rutaro irarigosora abo kuvuga mwaravuze abaseka mwarasetse niryo torero riko yashimye irishyira ku rutaro nubu ngubu iracyari kugosora iracyakurama ingumbi iracyashungura Imana irambwira ngo uko ryabaye igitangarizwa niko igiye kurigarukaho nyuma yo kugosora no gushungura ADPR Imana izayigarukaho ngo rizabana none itorero ritangaza abantu benshi kuko izasuka mu mwuka wayo gakongera gakorekerwamo imirimo ndetse kuruta mbere nuko yabimbwiye ariko irambwira ngo igiye kubanza gusukura ihereye hejuru mu bashumba yewe muri biro nyobozi nkuru mu rwego rw'igihugu imanuke kuzageza ku munyagice amabandi n'amasarigoma yose hanze ibishwangara n'ibirere ije gukorera urutoki abavuga butumwa ababesha bahanuzi babatubuzi indaya batinganya abarozi bose mu budiyakoni mu makorari aho hose Imana ikuyemo Imana irasohoye muraho muraho yemwe Yesu nashimwe cyane bene data nshutize umusaraba nitwa Riziki Chantal ndagarutse kuri icano numero telefone nshakirwaho ni 0788713311 niyo ndo mukobwa ndashima Kristo Yesu ko yangiriye ubuntu akambagakiza nange mubari barushye yakamaye rwose ngashaka tuzajya tugenda tuganiraho nibinakunda no kubuhamya nzajya mbacishirizaho aho ubuhamya bwanjye uko Imana izajya ibishaka ariko ubu ngubu turi mu mwanya w'ijambo ry'Imana kubw'ibyo rero bene data shumutize umusaraba umwuka wera kabari ku yampayira ijambo ngo abari ryo sangiza abatuye isi inkuru nziza uboneka hano muri Yohani uko yanditswe na Yohani 15 umurongo wa mbere turagarukira ku murongo w'8 inkuru nziza uko yanditswe na Yohana ku murongo igice cya 15 umurongo wa mbere turagarukira ku murongo w'8 haragira hati ndu muzabibu ukuri kandi data ni nyira w'ubuhingira ishami ryose ryo muri ngere itera imbuto arikuraho iryera imbuto ryose ryanganya amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto nyinshi kwera imbuto nuko mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye mugume muri nge nange ngume muri mwe nkuko ishami ritabasha kwera imbuto bwaryo ritagumye mu muzabibu niko namwe mutabibasha ni mutaguma muri nge ninge muzabibu namwe muri amashami uguma muri nge nange nkaguma muri we uwo niwe wera imbuto nyinshi kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite umuntu wese utaguma muri nge ajugunywa hanze nk'ishami ryumye maze bakayateranya bakayajugunya mu muriro agashya nimuguma muri nge amagambo yanjye akaguma muri mwe musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa ibyo nibyo byubahisha data nuko mwera imbuto nyinshi mukaba bigishwa banje mwakire neza ijambo ry'Imana muraho muraho yemwe vene data rero nshuti z'umusaraba iri jambo ni Yesu warivuze ngo ndu muzabibu ubwe yarivuze data ni nyira w'ubuhingira yaravuze ngo namwe muri amashami kuri nge abakristo Yesu ni Kristo n'abamukurikiye abemeye kwakira agakiza bakihana bakava mu byaha bitwa abakristo abakristo turi abakristo hari abakristo
hari n'abakristo abakristo n'abakristo n'amagambo abiri asa ariko harimo akantu bimwe kera numva tukikiga bavuga ngo amasaku mu kinyarwanda abakristo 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 bene data umukristo kigeze kuganira abantu bamwe babwira ko umukristo umukristo ni umuntu ubarizwa mu itorero runaka kabariza akabatizwa mu izina rya Yesu Kristo ariko ntibisobanura yuko akora ibyo Kristo ashaka hari noneho abakristo abe abona abantu barenze kuba abakristo ubwo bahinduka be bakora ibyo data wo mu ijuru ashaka ahangaha rero nkabona kubwira abantu baba mu nzu y'Imana badakora iby'Imana ishaka bafite amazina gusa bikagendera mu ijambo nasomye byajwe ruvuga ngo ufite izina ry'ukuriho nyamara uri intumbi warukuriye kubaho ntubi intumbi ngube nk'uwapfuye Yesu aravuga rero ngo muri umuzabibu ndu umuzabibu mwebwe muri amashami ducometse kuri Kristo aba Kristo dusabwa gukora ibyo data wo mu ijuru ashaka ibyo Kristo na ubwe umwana w'Imana ashaka nuko byumvikane ko nta kintu cyajya kugera ku ishami kitabanje kurira igiti uretse ko ari inyoni zigwa ku mashami zitagombereye igiti hari abatera amabuye ibuye ntago ryabanza kurira rihita rifata ku giti ku ishami hari ibintu bita bifata ku mashami bitagombereye gufata ku giti umuyaga uzuhuha amashami akagiri ya hose igiti gihagaze ariyo mpamvu abakristo bakunze guhura n'intambara kibisobanura ko Yesu yaguye ko Yesu yanyeganyeze basha kubahagaza ariko amashami agahungabana ibibazo bikajya hose ukagira ngo urapfuye birarangiye ariko ishami ricometse kuri Kristo ikindi hari igishami rikoko kari kuma kandi riri ku giti hari ibintu nagiye nitegereza rigahanana uko umuyaga wawe ishami rikagwa hasi rikaba rivuye ku giti hari n'amashami akomera paka kazarinda ava ku giti ariko bagitemye akazarangirana n'igiti bene data amashami ahungabanywa n'umuyaga n'ibigeragezo intambara abari gupimwa ngo arebe ko yava ku giti hari ibiza bigendere kugira ngo bidukure kuri Kristo nk'abakobwa ukabukuze inama za benshi inama za benshi ari izi gusaba gushaka no kwishyingira hari wagira ngo kuba umukobwa ni icyaha imbere y'Imana kumva ko uri umukobwa isirangiye uri umusore bakumva reka data byakomeye hari n'abagirwa inama ati ntama yaragukandagiye byararangiye inyombya yakuvugiye hejuru ntayo ya turi muri Kristo Yesu tuba turi ibyaremwe bishya ntibaguteranye n'inyombya ntibaguteranye n'intama nta cyagize icyo kigutwara ntiushaka kuba ufite imyaka ingahe myinshi Imana ikora uko ishaka yemere kukubakira kandi amashami yemerewe guhuhwa n'umuyaga akawujyana ariko ishami nubwo umuyaga uhuha inshuro nyinshi ntagava ku giti ishami riba rigundiriye riri ku giti bene data none ari amashami izuba ryakubita ibibabi byose bikavaho gukokoka kukashira amasengesho akavaho kuzura amaganya no kwitotombera Imana ukitotombera cya giti ko ntacyo cyakumariye kandi icyo giti si wewe shami wenyine uriho hariho nandi mashami byagera nyuma rya shami rikivumbura ikaba ritakaje imbaraga rikuma ibyo kongera gufata amazi avuye kuri cya giti bikavaho ikajyaho rikananirwa rikuma rikavaho rikigendera nkuko arimo batangira urugendo bazi neza ko bagiye kubona imigisha ibintu bidasanzwe abagore n'abagabo bagiye kubona amazu n'amamodoka iyo babibuze bahita bagwa bakava mu byizerwa ako tukarenge ariko hari n'amashami anamba ku giti ukabona rirakomeye
ukabona riyenda kugira hari nka kimwe cyagatatu cy'umubyimba w'igiti cyangwa se kimwe cyakangahe n'abantu bakomera muri Kristo bakora ibyo data wo mwijuru ashaka habamo abashumba bakora ibyo Imana ishaka bakemera bagapfira umukumbi abapasiteri bakanamba ku ntama harimo bemera bagasenga ari pasiteri bakajya mu butayu bakagera ikirenge mu cyo Yesu yakoze harimo bemera bakanamba ari abaririmbyi bagapfira umurimo w'Imana inzara ikabica bagatukwa bagasuzugurwa ari abadiyakoni ariko ntibari kuri Kristo ntibakokoke ngo amababa baveho ibihe byo gusenga bigende ibihe by'umwuka kuririmba babireke oya ahubwo uko bugenda bucya bakishakamo imbuto nuko Yesu yavuze ngo ishami ryose ryera imbuto aryanganya amahage yaryo ngo rirusheho kwera bene data nitegereje umuzabibu mu Rwanda ntago ndawubona niba ari naho uringiza amahirwe nazawubona kajya nigisha wenda umuzabibu kazawuvuga narawubonye kuko ntera n'amatsiko kureba ariko nageranye icyo tufite nk'umuzabibu hani wacu dufite urutoki narugeranya n'umuzabibu hari ikintu nakuboneye mu rutoki hari giye nyuru rutoki iyo rwajemo umusaka ibirere bishwangara ibyakatsi nyuru rutoki yagiye kurukorera yitabana ibikoresho bitatu yitabana isuka umuhoro uruhabuzo isuka ishinzwe gukora hasi umuhoro ukoramo hagati uruhabuzo rukora mu bushoshori aho umuhoro utagera niho uruhabuzo rugera ayisuka itakora muhabuzo uruhabuzo nirwo niho ruhakora ngongera rero nkababwira ngo ishami ryose ritera imbuto ari kintu nakuboneye nyiri urutoki ari gihe acishamo akaza akarukorera iyaje kurukorera hari gisi nibiri hisi na nyishi utuntu twisi na twishi twavutse ntabwo areba ngo izi sina zizera ibitoki arareba akareba mizagira umumaro izindi zose zitari kuri gahunda akavuga ati izi nizo kwangiza iyi sina nizo kwinyunyuriza ubusa agatema gashyira hasi agakuraho ibirere ibivovo biri ku sina agakuraho amakoma n'ibishwangara ndetse n'ikintu cyose abona kidafite gahunda cyo kwangiza urutoki ibyatsi byose agakoresha isuka gaharura urutoka karusasira rukagubwa neza hari ikintu nakuboneye mu rutoki hari igiti nabonye mu rutoki badajya bakunda gutema mu rutoki bakita ikibonobono umubonobono ni igiti kitajya gipfa gukurwa mu rutoki umumaro w'umubonobono ntaguteze kuvanwamo imbaho suko bateganyamo kuzacanwa n'ibindi bintu kucyubakisha burya bakirekera mu rutoki bateganya ko kizavamo inkingi z'ibitoki noneho igitoki sinazanye igitoki kibe gito kinini sindabona nyiri urutoki asuzugura igitoki uko cyaba kimeze kose naho ryaba riseririmo bararishyigikira ariko isina naho yaba umujugujugu gutema uburebure nyiri urutoki aratema agashyira hasi kuko ari kubona iyo sina nta musaro ariyo kurushyanya gusa ntacyo ari yamakoma gusa bakristo beneda agawahushye waje ari mwishi imvura ari nyishi nyiri urutoki ntajya ahangayikishwa n'isina ifite amakoma meza atoshye ngavuga ati ya makoma ashobora kuvunika reka reka nyiri urutoki ahangayikishwa n'isina zifite ibitoki akavuga ati nkwiriye kuzitera inkingi naho kaba ari ibere rimwe intete imwe y'igitoki ashaka inkingi ihuje na cya gitoki akayishyigikira nagiye mbona iwacu bashyiramo n'imbingo tuntu tw'udutinkaga dutatu bakadupfundikanya bagashyiramo ariko ako gatoki nte bagasuzugure nagiye mbona mu ntara zimwe na zimwe no z'iki gihugu aho nakandagiye nko mu burasirazuba za Mutara hehe yewe n'igisenyi araho nabibonye ukabona igitoki kimwe bagishyizemo inkingi ebyiri eshatu baciye igiti cy'inturusu wa mubonobono urimo bashyizemo imigano kubera iki cyazanye igitoki kinini kandi gitangaje kigomba gushyigikirwa bene data shuti z'umusaraba iri jambo ry'Imana ndarihuza n'ubutumwa Imana yampaye yarambwiye ngo iraje ije mu murima wayo ije mu rutoki ije gukorera urutoki rwayo ari ryo torero ryacu rya Pentecote simbizi ryabaye ikibazo
mu rwego rw'isi. Imana yarambwiye ngo ADEPR niryo torero yashimye irishyira ku rutaro irarigosora. Abo kuvuga mwaravuze, abaseka mwarasetse, niryo torero riko yashimye irishyira ku rutaro. Nubu ngubu iracyari kugosora, iracyakuramo ingumbi, iracyashungura. Imana irambwira ngo uko ryabaye igitangarizwa niko igiye kurigarukaho. Nyuma yo kugosora no gushungura, ADEPR Imana izayigarukaho. Ngo rizaba nanone itorero ritangaza abantu benshi kuko izasukamo umwuka wayo. Gakongera gakorekerwamo imirimo ndetse kuruta mbere. Nuko yabimbwiye. Ariko irambwira ngo igiye kubanza gusukura. Ihereye hejuru mu bashumba. Yewe muri biro nyobozi nkuru mu rwego rw'igihugu imanuke kuzageza ku munyagice amabandi n'amasarigoma yose hanze ibishwangara n'ibirere ije gukorera urutoki abavuga butumwa ababeshya abahanuzi b'abatubuzi indaya batinganya abarozi bose mu budiyakoni mu makorari aho hose Imana ikuyemo Imana irasohoye kandi nirakwihamagaye bundi bushya Imana irirehereje bundi bushya ariko abakristo banambye kuwitekije kubashyigikira isi nifite igitokije kuyitera inkingi imibonobono nayigereranya na yamazu n'amamodoka muhanura nabigeranya n'imyambaro izo mbingo n'imigano hari benshi baje kubitabarwamo kubisubirizwamo n'ukuri kose ibyo bintu Imana izabikora amaso ya benshi mugiye kuzabibona hari abantu Imana izahereza amazu atabavunnye batubatse rwose ikayabatuza mikayabasinyaho nguko abisiraheli bavuye muri Egiputa bakajya gutura Kanani Imana ikayihindura igihugu cyabo bwite kikaba gakondo bene data hari abantu Imana igiye kuzaha amasambu ikabahereza ariko abizasanga nibizira we yemwe we abasambanye abakuramo amada abaniga abana umva abavuze ati aba nibo dushoboye mbese hafaho ngaba nibo dushoboye ibintu nk'ibyo abamanyura amazi bihishe mu rusengero abo bose mwitegura abataracishwaho n'isuka abantu bo hasi umuhoro urahari abo hagati abataranyuhura n'umuhoro barahura n'uruhabuzo no mu bushorishora Imana irahageze nuko Imana ije gushyigikira abo gushyigikirwa nigusangana naho kaba gaserikamwe nawo yabinte timwe ariko wareze ntabwo izayirengagiza izayishyigikira ariko bizasangana amakoma gusa ngo naba pasiteri nabavuga butumwa naba hanzi naba hanuzi abizasangana ngo nabaririmbye mu makorari n'ubudiyakoni nta gitoki mwitegure ko Imana igiye kwakora akazi igasukura umurimo wayo ari urwo rutoki ari wo murimo w'Imana tugiye gusenga abantu batera imbuto batagira ibikorwa byiza abanyabugugu batazi gutanga ngo bafashe abababaye ukarya umufuko w'umuceri ukawuheregeta ngisi hanube wagira umuntu uhereza nirobo yemwe isukari reka datu kagotomeraka ko mwebwe ntimunareba n'ibyorezo biri hano hanze pe kagotomera kabijo kubutu kagotomera abose mwitegure nta mutindi wavunguriraho nta mukene umunyamubabaro waherezaho abo ntacyo bamaze ni nka ya mashami ari ku giti ariko atagira icyo amaze ari abo kunyunyuza gusa igiti gusa ari abo kunyunyuza Kristo Yesu ni ukuri tugiye gusenga ariko Imana irabasaba kwera imbuto z'abakiranutse ubona umurwayi ukamwinemva gusa ukagira iseseme ntube washobora gukorera umugisha ngo umwuhagire baba we twajyaga twuhagira abarwayi ba sida mu bitaro kwa muganga nagiye mu bikorwa by'urukundo simbe nakwikanga ngo wenda virusi iramfata ni kera imyaka naciyemo ni myinshi twagiye dukora uko dushoboye singombwa ngo tubabwire bene data ntago bikwiriye ko mwirengagiza abanyamubabaro abari mu kaga cyakoze kubwika icyorezo cya corona Imana ishimye ko tudakoranaho tutanasuhuzanya tugiye gusenga mushaka imirimo myiza yabera mugore nabyara wigira inenesi aho kumubaza abantu umubaragejejemo hanze ubaze niba yasomye no kugakoma naho iby'umubare
abantu siwe hubarema n'Imana ibatanga kuko ari nabeshi bafite ubuhanga bagerageje gushaka abana barababura kandi muhumure ubwo muri kubona muri beshi Imana yigeze kumbwira ngo abantu babaye beshi ndetse abantu bagezaho gutinya kubyara irambwira ngo ni muhumure abafite ubwoba bwo kubyara abana muzabaha iki irambwira ngo ni muhumure Imana iriruyukire irurutsije kubagabanya muhumure irajije gukora isuku ije kubagabanya murakoze tugiye gusenga mana yera mana yo kwiringirwa mana izaca imanza z'abazima n'abapfuye ndagushimiye ko ari wowe uje gukorera utoki rwawe ndakwinginze uwiteka utabara ubugingo bwa beshi kuko amashama zakurwaho ni nk'amakoma zakurwaho kusina ngo adakomeza kuyivuna hari ibishwangara hari abaguye mu byaha hari abamaze kunanirwa basubiye inyuma hari abaretse imirimo myiza bakoraga bezu batunganye tabara ubugingo bwabo bwe kurimbuka urakoze Kristo Yesu bambika imbaraga z'umwuka wera kugira ngo barusheho kwera imbuto kandi utangi humure mu bagenzi kugira ngo be kunanirwa abanyamubabara bari kuburara bakabwirirwa babuza aho kuba ababuza ubwishyu bw'amazu abarwayi abo bose batabaru bakize barengera bapfumba turi ukoko kwawe kwera kwiburyo kuko rewe pfumba turi gipfusi cyawe ibyaremwe byose bigahaga ndagushimye kuri uwera ni mu izina rya Yesu amen.